akoroge itegeko nshinga by'u Rwanda twitoreye abaturage twese n'amakarita twaritoreye turacyayafite bityo re nta vangura ryagiraga nta terambere ryakandamizaga nta muturage ryakandamizaga ryashoboraga kurengera buri wese umukire n'umukene bitsina byombi abakuze n'abakiri bato bifatiye n'ingingo y'ijana n'imwe maze narimaze kukomozaho haruguru hari ngo bayihindure umuntu umwe akunde asubire ku butegetsi akomeze ategekurwa uko byumva uko bishaka ntabwo biriya byaribyo icyo nicyo cyampagurukije manika gatoki mbagira inama ndabwira ingingo y'ijana n'imwe ntihindurwe ku bw'impamvu namaze gusobanura haruguru ibyiza ryatugejeje n'utuhe dusha tundi rigiye guhindurwa bazani iryo se bazarisimbuza cyangwa iyo ngingo bazayisimbuza yo izatuzana utuhe dusha ntibizavaho ahubwo kurihindura bakazanirisha bikaba ariyo intandaro y'ikandamiza ry'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ku buryo ryazaduteza inzara ubukene kutiga kuri bamwe hakaminuza bamwe abandi bakabona imirimo abandi ntibayibone bagabahe ikumirwa ryimakazwa hakabaho gutera imbere kw'amagereza bafunga abakene ngo kubera ari abakene babarenga ibirego by'inzererezi by'ubuzererezi byo kubara inzererezi suzuma impamvu kuki umuntu azerera ab'inzererezi umuvura icyo umukiza icyo nawe ntiyanze kubaho neza guhindura ingingo y'ijana n'imwe n'ababujije ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015 byari bifite ishingiro kuri byose byari ukurengera abanyarwanda bakiri bato bavutse iryo tegeko nshinga rihari kuko ryabarengera n'abasaza ryarabarengera ab'imbere mu gihugu rikabarengera aba banyarwanda baba mu mahanga batabona ubushobozi bwo gutahuka ribarengera n'abakoze ibyaha ribarengera bahinduye ingingo y'ijana n'imwe hapfuye ingingo z'abanyarwanda 20 nari mbibona neza ko hagiye kurwamo ingingo 20 zarengeraga abanyarwanda b'ingeri zose abakire n'abakene abayoborwa n'abategetsi bakajya ubundi bahohotera umuntu uko babishaka uko babyumva bakagukenesha uko babishaka bakagufata bakakurega iki bakakurega kiriya bakakubeshera bakakugerekera bakunde babona agatweka ibyo byose nibiganisha mu kurenganya abantu guhohotera ikiremwa muntu kuhonyora uburenganzira bwa muntu ugasanga gukubita no gukomeretsa no kwica bihawe intebe no kumenesha bagenzi ba gufunga umuntu hato na hato gufunga umuntu binyuranyije n'amategeko gutera amapingu umuntu ku maboko no ku maguru kamushyira muri gereza na gereza ubwayo nayo ni amapingu ariko umuntu akagushyira muri gereza agushyizeho amapingu n'amaboko ku maboko no ku maguru ibyo ni uguhonyora uburenganzira bwa muntu guhindura ingingo y'ijana n'imwe nari mfite impungenge ko ibyo ari byo bigiye kuba ibyo mbaye mvuzeho bike kwimura abanyarwanda ukabagira impunzi mu gihugu cyabo mu itegeko riravuze kandi ingingo y'ijana n'imwe yabuzaga umuntu kuhohotera umuntu kuko akamuntu ni akamuntu uburenganzira bwe ni uburenganzira bwe bwuzuye ntavogerwa uwo ari we wese